ikazana kuri Ivona TV ndizera mumeze neza ndizera Yesu akomeje kubarinda natwe turashima Imana ni ukuri icyubahiro cy'Imana gikomeze kiganze mu isi yacu kuko ni Imana ikwiye gushima kandi ikwiye guhimbazwa. Uyu munsi rero tugiye kwigana icyigisho cyiza cyane, ariko mbere nk'uko tubimenyereye, mbere y'uko dutangira mureke twicishe bugufi dusenga Imana yacu kugira ngo tuyambaze ize ibane natwe muri aka kanya. Turagushima Mana nziza, turagushima ukuntu wabanye natwe ukaturinda, ukaba tugejeje amasaha mukuru bishimirwe. Turakuraritse ngo uzubane natwe muri iki cyigisho, uheze imyuka mibi, uheze abadayimoni, Uwiteka ubere mikoro maze wivugire nk'Imana kugira ngo uburire ubwoko bwawe, uko tugeze mu isaha ikomeye cyane isaba imbaraga mvajuru. Uwiteka uduhe kuba intwari kandi Nyagasani Mwami uduhe kugendana n'umwana w'intama aho ajya hose kugira ngo tubashe kugira imyiteguro ishyitse. Ngaho byose nk'uko ubishaka mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Mbanje rero kubasuhuza mbifuriza imigisha y'Imana aho muri hose, ngo Imana ikomeze kubaha umugisha kandi ikomeze kubahira. Uyu munsi rero tugiye kwigana icyigisho cyiza cyane, icyigisho kivuga ngo mbese koko nta cyabaye, mbese koko nta cyabaye, umuburo wa nyuma, mbese koko nta cyabaye. Murabizi COVID ijya gutangira hari impuruza zabaye mbere yaho, abantu bavuga ko hari ikintu kigiye kuzaba mu 2020, ariko mu by'ukuri twebwe ntabwo ariko twari tubyiteze. Muzi ko cyane cyane wenda nk'Abanyarwanda murabizi ko hari hariho Vision 2020. Vision 2020 twumvaga ko hari ikintu kidasanzwe, ahari se wenda u Rwanda ruzaba rwahindutse paradizo, ahari se hari ibintu byinshi byinshi cyane bizaba byahindutse. Ariko iyo Vision 2020 yaje izanye n'icyorezo gikomeye, aho abantu ubwo ubuzima bwageze gute bwase nk'aho buhagarara, niko navuga, abantu baguma muri za guma mu rugo, insengero zirafungwa, kujya mu isoko bigasaba kusaba uburenganzira, inshuti zahuraga ibintu birahagarara, amakwe arahagarara. Burya ikintu gihagarika ubukwe ni ikintu gikomeye cyane. Ubukwe burahagarara, abantu bagiraga maniveriseri birahagarara, gusurana birahagarara. Ariko se mu by'ukuri nyuma y'icyo kintu ibintu byo koko byasohoye uko byahoze? Nicyo kintu tugiye kurebana, kuko ndabizi ko n'icyo gihe hari ababwiriza berekanye ko mu by'ukuri iki kintu kibaye ni ikintu gikomeye cyane, kiri kutwereka ko tugeze ku isaha ya gihanuzi, ari isaha ya nyuma, ari isaha buri muntu wese akwiye kwicara hasi akininira, akareba itangiriro rye kugira ngo arebe aho ahagaze, kugira ngo umwuka w'Imana atamuvaho, cyangwa kugira ngo Kristo namugendera atamucaho. Mu by'ukuri abantu benshi hari ababipinze baravuga ati no, ubuzima buzasubira uko bwahoze, mureke gutera abantu ubwoba, mureke gukabya. Ariko ofiranezire cyangwa uko ibintu byagendaga bihita, abantu bamwe batangira gukanguka. Harimo abakangutse pe, barakanguka ubona ko mu by'ukuri bashatse Imana, bashatse ukuri ku ijambo ry'Imana, ibintu rwose ubona ko bigenze neza. Ariko mu by'ukuri hari ikintu ngira ngo dutekereze, mbese koko nta kintu cyabaye? Kuko nyuma yaho insengero zarongeye zirafungurwa, abantu bajya gusenga nk'uko bisanzwe, ndetse haba hamwe na hamwe bagapfukamunwa akavanwaho, ndetse ya mabwiriza murabizi, hari amabwiriza yari akomeye yo gufata inkingo, udafashe urukingo ukabona nyine bamufashe nk'umwanzi. Muzi ko mu by'ukuri COVID yaraje itandukanya imiryango, waba wenda uvuga uti nyabuneka COVID mureke kugira ubwoba gutya na gutya, bamwe bavuga ati uri umusazi ntago uzi ibyo urimo, ku buryo byaragiye bituma bikreye ibintu by'urwikekwe hagati y'imiryango, hagati y'inshuti, hagati y'abavandimwe, ku buryo hagati y'umugabo n'umugore, ku buryo uwo mubano wari uri hamwe, abantu bahuza, abantu basangira, abantu wagira ikibazo ukirukanka ukabwira mugenzi wawe, uko kuntu kose twabanaga, mbese kuko mu by'ukuri ibyo bintu byarongeye biragaruka, ubuzima burakomeza. Uyu munsi rero tugiye kwigana iki cyigisho tuvuga ati mbese koko nta cyabaye, kuko nyuma yaho ubuzima bwongeye gusubirana.
nubwo imiryango yarongeye irahura nyine, amafeti ari kuba, amakwe ari kuba, ntibakirimita abantu bajya mu bukwe, insengero zarafunguwe, abantu benshi ntibacyambara agapfukamunwa keretse ko mbona bitangiye kuza hamwe na hamwe. Ariko abantu bamwe bagatati mureba ababwiriza butumwa birirwaga batera abantu ubwoba ngo ibintu ntibizasubira uko byahoze, mbese ubu noneho bitasubiye uko byahoze. Bamwe baravuga ati ni abasazi, ati n'ubundi muri demire bavuze ko Yesu azaza ariko ntiyaza, ati nta kintu cyabaye, ubuzima bugiye kongera gusubirana, tujye kongera dusubire mu buzima busanzwe, tuzokongeye kongera kugenda nk'uko byahoze. Ariko se koko mu by'ukuri nta cyabaye? Muvandimwe unteze amatwi, tugeze mu isaha ikomeye aho n'iyi miburo igiye kugenda ishira ishira, hagiye kuzaza inzara ku buryo umuntu wese hari inzara ivugwa muri Amosi ivuga ngo bazakubita hirya no hino ngo bashaka ijambo ry'Imana ko ntibazaribona, ngo bazava ku nyanja imwe bajya ku yindi bashaka ijambo ry'Imana ntibazaribona. So ko ijambo ry'Imana rizaba ridahari, hoya, ahubwo rya rindi ribakangura, rya rindi ribabwira ibihe turimo, ntabwo bazaribona. Ubu hari inkuru ziza, umwuka w'Imana akakorera mu babwiriza butumwa akavuga ati nyaboneka igihe cyo kwitegura ni iki ngiki. Ariko abantu ko bati no ekuta, haracyari igihe, n'ubundi ibyo byahozeho muri demiri byabayeho, mureke gukabya. Hari igihe kizagera abantu bakomeze kunina umwuka w'Imana ku buryo noneho bizageza igihe abantu bumve nyine ibijyanye n'irari ryabo, bumve ni amahoro, ni amahoro, ni amahoro, ariko uko bavuga amahoro, ayo mahoro ntaboneka. Nibarangiza basubize inyuma bati ko bavuga ngo ni amahoro, ariko ayo mahoro akaba atariho, bigende bite? Ati nyamara dushake b'ababwiriza butumwa bajyaga batubwira iby'ubuhanuzi. Ariko se mu by'ukuri Amosi, umuhanuzi Amosi yatubwira ngo bazakubita hirya no hino bashaka ijambo ry'Imana, mbese koko bazaribona? Ntabwo bazaribona. Niyo mpamvu unteze amatwi, ntukinishe umuburo uri kumva. Nuwumva shyira mu bikorwa, kuko hari igihe uzabyifuza kandi bitakibonetse. Kandi ni ukuri, Yesu araje, ntabwo ari amagambo, nta nubwo ari ayanjye, ahubwo birasaba umwiteguro. Mureke tugende muri Luka, tujye mu gitabo cya Luka igice cya 21. Turahasanga amagambo meza cyane aho Yesu yavuze ibyo kurimbuka kwa Yerusalemu. Dore ku murongo wa 20 haravuga ngo, ariko ubwo muzabona Yerusalemu hagoswe n'ingabo muzamenye yuko kurimbuka kwaho kwenda gusohora. Umva uko Yesu avuze uko bizagenda Yerusalemu, kandi ubwo ngubwo abivuze igihe abigishwa bari kumuratira urusengero, bari kumbwira ati, bari bahagaze ku mpinga z'umusozi bambwira ati, Yesu ariko warebye uru rusengero ukuntu ari rwiza, warebye uburyo hashashagirana, reba ukuntu hameze, urabona urujya n'uruza rw'abantu, urabona ukuntu abantu bambaye neza, urabona ukuntu ibintu, ngo hari mu minsi ya Pasika abantu bakeye bameze neza, bari kumuratira urusengero aho kugira ngo Yesu yishimane nabo. Iki cyigisho ntabwo ari ubwa mbere mucyumvise, mwacyumvise ahantu henshi, ariko ndagira ngo twigane amagambo make yaboneka muri iki cyigisho cyo muri Luka 21 cyangwa Matayo 24. Maze ngo Yesu kugira ngo abatege amatwi yishimane nabo araturika ararira. Arangije arababwira ati, iyi yaba mwari muzi ko i Yerusalemu muri kurata, iyi yaba mwari muzi ko ibi byose muri kwirata, nta buye rizasigara rigeretse ku rindi, ahari mwakabaye maso mugakanguka. Ariko abigishwa ntibabyumvise neza, nibwo bamubabashije bamubwira ati, ariko tubwire ibyo bizaba ryari, bizaba ryari? Maze Yesu nibwo yatoreye amagambo ababwira kuri Luka igice cya 21 umurongo wa 20 ababwira ati, ariko ubwo muzabona Yerusalemu hagoswe n'ingabo muzamenye ko kurimbuka kwaho kwenda gusohora. Icyo gihe abazaba bari Yudaya bazahungire ku musozi miremire, n'abazaba bari hagati muri Yerusalemu bazayivemo, n'aba bazaba bari ku misozi ntibazayijyemo, kuko ngo n'abazaba bari imusozi ntibazayijyemo, ntibazajye muri Yerusalemu, kuko iyo minsi izaba ari iyo guhoreramo ngo ibyanditswe byose bisohore. Abazaba batwite n'abonsa muri iyo minsi bazabona ishyano, kuko hazaba kubabara kw'iminsi kwinshi mu gihugu, kandi umujinya uzaba ari uri kuri buri bwo ubu bwoko.
bamwe bazicwa n'inkota, abandi bajyanwe mu mahanga yose ari imbohe, kandi Yerusalemu hazasiribangwa n'abanyamahanga kugeza ubwo ibihe by'abanyamahanga bizashira. Aha ngaha Yesu arababwira ati, ubwo muzabona Yerusalemu igoswe n'ingabo. Aha ngaha Luka we yapresheje cyangwa yavuze ikizaranga ko Yerusalemu igiye kurimbuka. Yaravuze ngo ubwo muzabona Yerusalemu igoswe n'ingabo. Aravuga ati, ahari Yesu yari kubabwira ati uzaba ari hanze ya Yerusalemu aziruka nkafate agatebe cyangwa afate uburiri cyangwa ajye guhamagara mwene wabo cyangwa ajye guhamagara nyina wabo mukuru we noneho cyangwa se ahamagara umugabo we cyangwa umwana we ahunge. Ariko Yesu yaravuze ngo uzabona izo ngabo z'Abaroma, umva ntazirirwa yinjira muri Yerusalemu ahubwo azahita yihunga ajya mu misozi. Kubera iki Yesu yavuze ngo azayitaho? Byari kugaragaza ko hazaba hari ilijanse, ikizaba ari ikintu cya ilijanse. Yesu yapresheje avuga ngo izo ngabo z'Abaroma nizimara kugota hazashira umwaka iyi n'iyi ngo nibirangiza ngo bigende guhoya. Yatanze ilijanse aravuga ati uzaba ari ku musozi, ntazasubire muri Yerusalemu, azagume hanze y'umurwa. Uzaba uri mu murima, ntazasibe no mu rugo wajye kureba wenda ngo oya, azahita ahunga. Uzaba uri hejuru ku gitwe. Reka nkubwire, Yesu yerekana ilijansi. Ntabwo yigeze avuga ngo uzajye gushaka umugabo wawe, umugore wawe, umwana wawe, mwene wanyu hoya. Ahubwo amakuru ye yatangiye hamwe, bishatse kuvuga ngo ayo makuru yagombaga kwigirwa muri famiye, hagati mu miryango, umugabo n'umugore, ibwo buhanuzi bukigirwa hamwe. Umubyeyi akigisha abana be, umugabo akigisha umugore we n'umugore we, bakigishanya bakamenya icyo kintu Yesu yavuze, ku buryo buri wese yagombaga kubimenya, agakiza amagara ye, agakiza amagara ye. Nitugenda muri Matayo 24, ngende muri Matayo 24, Matayo 24 nabyo havuga iby'irimbuka rya Yerusalemu. Ariko hano Luka aratubwiye ngo ubwo muzabona ingabo z'Abaroma. Ngo Yesu asohoka mu rusengero, akigenda abigishwa baramusanga, bamushagaye bashaka kumwereka imyubakire y'urusengero. Arababwira ati ntimureba ibi byose? Ndababwira ukuri yuko aha hatazasigara ibuye rigeretse ku rindi ritajugunywe hasi. Yicaye ku musozi wa Elayo, abigishwa be baza aho ari biherereye, baramubaza ati tubwire, ibyo bizaba ryari? Ikimenyetso cyo kuza kwawe n'iki? Imperuka y'isi ni ikihe? Yesu arabasubiza ati mwirinde hatagira umuntu ubayobya. Iri jambo ndagira ngo ndibwire wowe mubyeyi unteze amatwi, wowe mugabo unteze amatwi, wowe musore unteze amatwi, mwirinde hatagira umuntu ubayobya, hatagira umuntu ukuyobya ukwizeza amahoro, kandi amahoro ntayo. Mbese koko mu by'ukuri nyuma ya COVID nta cyabaye? Tuvugishe ukuri, mbese koko na ubuzima bwasubiye uko bwahoze? Hano turi kureba irimbuka rya Yerusalemu, uburyo Yesu yaburiye abantu iby'irimbuka rya Yerusalemu. Eka mbabwire, hari ubuhanuzi twari twarize kuva kera tukiri abana, bavuga ati hazabaho ifaranga rimwe, abantu bazajya mu mashyirahamwe, ibyo byose biri kugenda. Eka mbabwire, byageze bica mu maso yacu. Kera bajya kuvuga ngo nta muntu uzemera kugira bizinesi atari mu ishyirahamwe. Ndabyiruka muri nkiri umwana muri za demiri demiri de demiri e, ubuhanuzi bwose bwarizwe byembye. Mbere yaho hari abambwira ko na mbere yaho babwigishaga. Ariko bavuga ati nta muntu uzaba wemerewe gukora business atari muri kimwe ishyirahamwe. Ariko ikintu kintangaza ni uko koko ibyo bintu byasohoreye mu maso yacu. Nkababwire, nta muntu ushaka kugira ikintu akora atari mu ishyirahamwe runaka. Nawe uri kuntega amatwi watanga ubwo buhamya, si n'ibyo ngibyo? Ahantu bavuga ati ururimi, ati sizavuga ururimi rumwe abantu habeho ifaranga rimwe, ibyo bintu koko mu by'ukuri bizaba ryari? Ariko nkubwize ukuri, iki ijambo ry'Imana ryavuze
nushaka ujye wicecekera, numva utari kubyumva neza, ntugatere imigeri cyangwa ngo uburane cyangwa ngo nurangiza ngo upinge ijambo ry'Imana, ahubwo ujye wicecekera, nurangiza ugende ukamubwira Imana uti, Imana urabizi njyewe kubyizera birananiye, ariko Mana sishaka kuburana nawe, kuko ijambo ry'Imana icyo ryavuze rigomba gusohora. Hano Yesu arangije abigishwa aramubwira ati, ibyo bizaba ryari, mbese ikimenyetso kizaba ikihe? Yesu arababwira ati, mwirinde hatagira umuntu ubayobya. Kuki Yesu yaherekwa ijambo ngo mwirinde hatagira umuntu ubayobya? Ni uko ashatse kubabwira ati, mube maso, ntimuzagire umuntu n'umwe n'umwe muragize ubugingo bwanyu, mugire umuntu n'umwe n'umwe mwizera. Impamvu mvuze ayo magambo ni uko hari ababwirizabutumwa benshi, hari abapasiteri benshi bari kwizeza abantu amahoro. Reka mbabwize ukuri, bavandimwe bapasiteri bapotre muri kwizeza amahoro abantu, ndagira mbabwize ukuri, Imana izababaza amaraso yabo. Iki gihe ntabwo ari igihe cyo kwizeza amahoro, ahubwo ni igihe cyo kubwira abantu bakava mu byaha, kuko amahoro yo ntayo. Ntimubeshye, nushaka uyaforume uyashyire mu mutwe wawe bitewe n'inyungu bifitemo, ariko amahoro yo ntayo. Yesu arababwira ati, mwirinde hatagira umuntu ubayobya. Wowe nteze umutwe amatwi, wirinde hatagira umuntu ukuyobya, kuko ngo benshi bazaza biyita izina ryanjye bati ni njye Kristo, bazayobya benshi. Muzumva iby'intambara z'impuha, ibyo turabizi, intambara z'impuha ziriho ngaho Ukraine, mu Burusiya, uko ibintu bimeze, ibyo by'intambara z'impuha ushaka kumbwira ati nibyo byahozeho. Tugendane neza. Muzumva iby'intambara z'impuha n'intambara, mwirinda ngo mwe guhagarika umutima, kuko bitazabura kubaho, ariko imperuka izaba itaraza. Ishyanga rizatera irindi shyanga, ubwami buzatera ubundi bwami, hazaba inzara n'ibishyitsi hamwe na hamwe, ariko ibyo byose bizaba ari itangiriro ryo kuramukwa. Ubwo nibwo bazabagambana ngo mubabazwe, ndetse bazabica muzangwa n'amahanga yose babohora izina ryanjye. Ubwo nibwo benshi bazasubira inyuma, bazagambanira n'abangane n'abahanuzi b'inyuma, benshi bazaduka bayobye benshi, maze kuko ubugome buzagwira, urukundo rwa benshi ruzakonja. Ariko uwihangana akageza ku mperuka niwe uzakizwa. Ahangaha niho shaka kudutinda. Uwihangana akageza ku mperuka ni we uzakizwa ibyo ngibyo. Yesu arababwira ati, mwirinde hatagira umuntu ubayobya. Nuko rero ibyo Yesu yavuze yabivuze muri 30 rwose, nko muri 30. Amaze kubivuga, Yesu yasubiye mu ijuru aragendera, ariko adusigira umwuka wera. Uwo mwuka wera uzaza uhora utwibutsa, nidupfukama tugasenga tukamwambaza. Si uko Yesu yagiye kure, ahubwo mu bigaragara fisikali yari agiye mu ijuru, ariko amagambo yadusigiye yifuzaga ko ari umwe n'umwe wazarimbukira muri Yerusalemu. Bishatse kuvuga ngo ibyo Yesu yari yabwiye abigishwa byagombaga kwigishwa mu rugo, mu muryango, buri wese akabyitaho, maze akazakiza amagara ye. Ariko tugiye kureba ubwo ibyo bintu byari bisohoye uko byagenze. Ngo hariho umugabo wamaze imyaka 7 azenguruka azenguruka utuyira two muri Yerusalemu, abwira abantu amahano agomba kubwira uwo mujyi. Ku manywa na nijoro yaririmbaga indirimbo y'agahinda ibabaje, avuga ati, mwumve ijwi riturutse iburasirazuba, mwumve ijwi riturutse iburengerazuba, ijwi riturutse mu byerekezo bine, ijwi rivuga ibibi bizaba kuri Yerusalemu no ku ngoro y'Imana, ijwi rivuga ibibi bizaba kuri ku bakwe no ku bageni, ijwi rivuga ibibi bizaba ku bantu bose. Uwo muntu utari usanzwe yarafunzwe kandi arakubitwa ibiboko, ariko ntiyigeze abyivovotera na rimwe. Ku bitutsi bamutukaga no ku nabi bamugiriraga, yabasubizaga igisubizo kimwe rukumbi, ababwira ati, Yerusalemu we, Yerusalemu we, ugushije ishyano, mugushije ishyano bantu mutuye Yerusalemu. Yakomeje gutaka ababurira kugeza igihe yiciwe mu gitero yari yahanuye ko kizaba. Uyu muntu wamaze imyaka 7 ntanubwo ari Yesu gusa, kubera urukundo Kristo atanga byatumye hari n'undi muntu akoresha. Aravuga ati, nyamuneka ibintu bigiye kuba, genda ujya kumburira ubwoko. Arangije nawe arajya gute? Aravuga ati, Yerusalemu we, mugiye guhura n'ishyano, mugiye guhura n'ibyago, mugiye guhura n'akaga. Abantu barangije ngo bakamukubita, bakamuboha, bakamukorera ibintu bibi cyane.
ariko tugiye gukomeza haravuga ngo nta mukristo igihe yite ngo nta mukristo n'umwe waguye mu isenywa rya Yerusalemu. Kristo yari yababuriye, yari buriye abigishwa be. Yesu yaravuze ati ariko ubwo muzabona Yerusalemu hagoswe n'ingabo, muzamenya yuko kurimbuka kwaho kwenda gusohora. Icyo gihe abazaba ari Yudaya bazahungire ku misozi miremire, n'abazaba bari hagati muri Yerusalemu bazayivemo, n'abazaba ku misozi miremire, n'abazaba bari hagati muri Yerusalemu bazayivemo, n'abazaba bari imusozi ntibazayijyemo. Abasirikare b'Abaroma bari bayobowe na Sestisiyusi. Bamaze kugota umujyi, bagize batya bava mu birindiro byabo mu buryo butunguranye, mu gihe ahubwo cyari igihe cyiza cyo guhita bagaba igitero. Igihe uwo mugaba w'ingabo n'Abanyaroma yakuraga ingabo ze mu birindiro byazo kandi nta mpamvu na ntoya ibimuteye, yagaragaraga abari bagotoye mu mujyi bari bamaze kwiheba, babona ko kwihagararaho kwabo ntacyo bizabagezaho. Bari biteguye kumanika amaboko ngo bamere ko batsinzwe, ariko uburinzi bukomeye n'imbabazi Imana igira nibyo byari biyoboye iyo gahunda kubera ineza igirira ubwoko bwayo. Abakristo bari bategereje, bari bamaze guhabwa ikimenyetso bari barasezeraniwe ngo abakristo bari bategereje bari bamaze guhabwa ikimenyetso bari barasezeraniwe. Icyo gihe rero umwanya wo kumvira imiburo y'Umukiza wari ubonetse ku bantu bose babyifuzaga. Ngo ibyabaga byari biyobowe ku buryo nta Bayuda cyangwa Abanyaroma bari kuza abakristo guhunga. Igihe Sitiyusi yavaga mu birindiro bye, Abayuda basohotse muri Yerusalemu bakurikira abasirikare be bari bisubiriye iwabo. Igihe rero abasirikare b'impande zombi bari bahugiye mu mirwano, abakristo bose babonye agahenge ko kwifura bahunga uwo mujyi. Muri icyo gihe igihugu nacyo cyari cyarakize abanzi bari kubabuza guhunga. Uri kubyumva? Muri icyo gihe igihugu nacyo cyari cyarakize abanzi bari kubabuza guhunga. Igihe umujyi wagotwaga, Abayuda bari bateraniye i Yerusalemu mu minsi mikuru y'ingando. Bityo rero abakristo bahatuye bashoboye guhunga nta ngorane. Bahunze badatindiganyije, bahungira ahantu hari umutekano mu mujyi wa Pera muri Pereya hakurya Yorodani. Abasirikare b'Abayuda bakurikiye Sestisius n'ingabo ze bahingukiye kubari abanyuma babarwanya bafite ubukana benda kubatsemba. Abanyaroma babashije gusubira iwabo ariko bibagoye cyane. Abayuda barokotse urwo rugamba hafi ya bose, maze bagaruka i Yerusalemu bazanye ingabo iminyago banyaze Abanyaroma kandi batahanye intsinzi. Nyamara uko gusa naho batsinze kwabaviriyemo akaga gusa, kwabateye umutima wo gutsimbarara gushaka kurwanya Abanyaroma, ari byo bidatinze byabazaniye kugerwaho n'amahano atarondoreka yagwiriye umujyi wabo waciriweho iteka. Ngo igihe Yerusalemu yongeraga kugotwa na Titusi, yagwiriwe n'ibyago biteye ubwoba. Umujyi wagoswe mu minsi yo kwizihiza Pasika, igihe miliyoni nyinshi z'Abayuda bari bawukuriye bawukoraniyemo imbere. Ibiribwa bari barahunitse byashoboraga gutunga abaturage imyaka myinshi iyo babibika neza, byarangijwe n'ishyari no kwihorera by'udutsiko twabaga dushyamiranye. Bityo rero igihe umujyi wari ugoswe, bagezweho n'amakuba yose aterwa n'amapfa. Urugero rw'ifu y'ingano rwaguraga italanto, inzara yacaga ibintu cyane ku buryo abantu bageze aho barya impu zo ku nkanda abantu barya impundu zo ku mikandara yabo no ku nkweto zabo na za sanda, ndetse n'impu zabaga ziri ku ngabo zibakingiraga ku rugamba. Abantu benshi bageragezaga gucika nijoro bakajya gusoroma ibyatsi mu gisambu byameze hanze y'inkike y'umujyi. Nubwo benshi bafatwaga bakicwa urw'agashinyaguro, kandi akenshi n'ababaga bagarutse amahoro bamburwaga ibyo babaga bakusanyije biyemeje guhara amagara yabo.
abari bafite ubutegetsi bakoreraga abantu ibikorwa by'ikinyamaswa n'iyicarubozo kugira ngo bambure abo bashonji ibyo kurya bike cyane babaga basigaranye, bashoboraga kuba barahishe. Ibihe byinshi ibyo bikorwa by'ubugome byakorwaga n'abantu babaga bafite ibibatunga bihagije, babaga gusa bishakira guhinika guteganyiriza ahazaza. Abantu ibihumbi byinshi barimbuwe n'inzara n'icyorezo, byasaga naho impuhwe n'urugwiro bitakiriho. Abagabo basahuraga abagore babo n'abagore bagasahura abagabo babo. Washoboraga kubona abana bashikuza ibiryo mu minwa y'ababyeyi babo babaga bageze mu zabukuru. Igisubizo cy'ikibazo umuhanuzi yabajije ngo mbese umugore yakwibagirwa umwana yonsa, cyabonetse mu byabaye mu mujyi wagwiriwe na kaga. Abagore b'imbabazi bafashe abana bibyariye barabateka baba ibyo kurya byabo. Igihe umukobwa w'ubwoko bwanjye arimbutse oyoyoyo ngo bateka abana babo ibyo kurya byabo. Igihe umukobwa w'ubwoko bwanjye arimbutse Yesaya 46 49 15. Nanone kandi hasohoye ubuhanuzi bw'imiburo buri bari barahawe mu binyejana 14 byari byarashize bivuga ngo umugore wo muri mwe wadamaraye akimenyereza kugubwa neza gusa atatinyuka no gukandagiza ikirenge kubwo kudamarara no kumenyera kugubwa neza gusa, azarebana imbabazi nke umugabo aseguye n'umuhungu we n'umukobwa we ngo atabagaburira ku ngobyi iturutse hagati y'amaguru ye no ku bana be abyaye, kuko azaba barira rwihishwa kuko abuze byose. Kubwo kugotwa no gusakizwa ababisha bawe bazagusakiza mu mudugudu wawe, nk'uko bari babihaniriye mu gutegeka kwa kabiri igice cya 28. Tumaze kubona ko ingabo za Setisius zimaze gutera ngo bagiye kubona bona zivuye mu birindiro byazo ziragenda, kandi mu by'ukuri ngo bakiri ngo bakigose ngo Abisirayeli bari biteguye gupfa biteguye no kuyamanika. Bavuga ati nyaboneka ibyo Yesu yavuze kuko nibyo, reka tuyamanike ntitwumvire. Ariko bagiye kubona babona zigeze gute zivuye mu birindiro. Abakristo bize ubuhanuzi, reka mbabwize ukuri, wowe muntu uri kuvuga ngo ni ibisanzwe ngo nta cyabaye, ahari ushobora kuba waratakaye ukaba usabwa amaso y'umwuka kugira ngo umenye isaha igihanuzi tugezemo. Kugira ngo umenye isaha igihanuzi tugezemo, ahari urahumuka. Ngo abakristo bari barize ubuhanuzi bibutse ibyo Yesu yarabwiye, aravuga ati nimubona ingabo z'abanyaroma zigose Yerusalemu, uzaba uri Yudaya azahita akomeza ahunge, uzaba uri hejuru ku gitwe. Yababwiye irijansi ikomeye cyane, arababwiye ati buri wese azahita akiza amagara ye. Abize ubuhanuzi batuje, abize ubuhanuzi basenga Imana, babonye icyo gikorwa, babonye abasirikare bagiye nta kibabujije, bari bageze ahantu heza. Tumaze kubisoma mu ntambara ikomeye ko hari igihe cyiza cy'uko babatera, barangije baravuga ati ibi bintu nibyo. Abanyabwenge bahita bagira gute? Bahita bahunga. Barahunze. Kandi tubona ko ngo n'abasirikare b'Abayuda ngo bahise bakurikira Abanyaroma, ntibabakubise ntibabarwanyije, bari bagose gusa nta kintu bakoze, bagiye kubona babona baragiye. Ariko kuko ari imbaraga, tubonye ko iki gikorwa cyari kiyobowe n'ijuru. Iki gikorwa twari kiyobowe n'ijuru, ntabwo ari umwana w'umuntu wari ukiyoboye, ahari ntabwo ari Roma yari iyo, oya n'ijuru ryari riyoboye iki gikorwa kugira ngo ribashe gukiza abana bayo. Ngo maze Abayuda, abasirikare b'Abayuda baje ngo bahita bagenda biruka inyuma ngo bafata abasigaye inyuma, barabarwanya barenda kubica ngo babamare. Barangije bafata bamwe babazira imbohe, barangije barabazana muri Yerusalemu, maze ngo kwinangira imitima kurushaho barateganya kwerekana ko bakomeye. Ni babandi bavuga ati nta cyabaye, mureke kugira ubwoba, mbese ibi ngibi siko byahoze, n'ubundi twagiye duterwa n'ingabo ariko urabona ko turakomeye dufite amaboko. Ariko abanyabwenge bo bari babonye ko hari icyabaye. Ndagira ngo mbwize ukuri, nubwo Covid yarangiye, bamwe bavuga ko yarangiye cyangwa se wenda ingamba zari zikarishye bitewe n'uburyo byari bikomeye cyane, bavuga ko byarangiye, ariko mu by'ukuri bakavuga ko nta cyabaye, ubuzima bugiye gusa. Ndagira ngo nkubwire nanone, ntabwo ubuzima buzongera gusubira uko bwahoze.
nubwo abantu bakomeza kubukeya bakaburema bakongera bakabugira gute, ariko n'abahanga n'abayobozi bayoboye isi n'abo bakomeye b'isi baravuga ngo ntabwo hazongera kubaho isi nk'iya mbere ya demiridizimu. Ntibishoboka. Mu kanya niho maze gusoma ikinyamakuru kivuga ngo ntihagomba kongera gusubiraho ordre economique, ntihagomba kongera kubaho ya ekonomi yari iriho mwari musanzwe muzi namwe muzi, aho umuntu yari afite uburenganzira bwo kuba yakora business. Niko uravuga ngo nta cyabaye, bangahe bari bafite ama business bahombye bararabarira, si no kurira gusa batabasha kwihaza. Umuntu wari wihazaga akagaburira abana be bakarya bakarya icyo bashaka bagahaga, ariko kubera business ubu yarahombye nawe ararya ku bwa mbere kubw'impuhwe z'Imana. Uravuga ngo nta cyabaye, amafamiye ko twahuraga tugahuza ibintu byose ubona kwisanga nawe ni ba amafamiye menshi kubona hajemo gucika mw'ibice rwikekwe ubona hagati y'abantu, uratekereza ko koko nta kintu cyabaye? Uravuga ngo nta cyabaye, muri Egirise ko abantu bahuraga bagasabana bagaseka bagahuza urugwiro bikagendeka neza, ariko urwikekwe rukuva hagati y'abakristo na y'abakristo ko mbere abantu bashyiraga hamwe buri wese akumva afite ishyaka rya mugenzi we, buri wese akumva arashaka kumenya ukuri, ariko ubungubu na ibintu by'urwikekwe biracyabaye. Ababwiriza bati bamwe bari kutuca ku bakristo, bamwe bari kuvana abantu bari kugumbura abantu ku itorero, ibyo bintu by'urwikekwe biravahe ngo nta cyabaye? Ntacyabaye. Niko muvandimwe unteze amatwi, ubu koko urabona ko ari impuruza, urabona ko amagambo ya nyuma Yesu ari kurira, nk'uko icyo gihe yatumye abasirikare ngo basohoka bagenda ntawe ubirukanye, bagenda ntawe bakubise, bagenda aribo bijyanye kubera impuhwe z'Imana, kugira ngo Imana ibashe gutuma abakristo babasha kugira gute, babasha kwiyufura, kwiyufura bakahita bagenda. Muvandimwe, mbese wowe wize ubuhanuzi, mbese wowe wigeze kwiga igitabo cy'ubuhanuzi ukiga Daniyeli ukiga ibyahishuwe, mbese wowe tugeze ku isaha yasangahe mu buhanuzi? Bavandimwe, tugiye kwinjira mu mubare utarigeze kubaho. Mbese koko Yesaya niwe Yeremiya niwe yavuze ngo wampa amarira nkarira ubwoko bwanjye ngo buzize kutamenya? Muvandimwe, ni ukuri ntabwo ubuzima buzongera gusubira uko bwahoze. Ahari abantu bazakomeza babuterateranye, ariko kamba bwiza ukuri, twinjiye mu yindi si, twinjiye mu wundi murongo. Intambara iri hagati y'ikiza n'ikibi, intambara iri hagati ya Satani na Yesu Kristo, kandi iyo ntambara igomba kugira iherezo. Twinjiye mu bise, hari ibise twinjiyemo, kandi ibyo bise ntabwo biza ngo bihite bikubitaho ababyeyi mwabyeyi, murabizi bihera kuri kabiri bikajya kuri gatatu ejo bikajya kuri kane, ntabwo ibise bisubira inyuma, ntabwo umwana yavuka. Kristo agomba kugaruka, kandi koko azaza, ari hafi, ntabwo rero bizasubira inyuma ngo kugira ngo wowe utabyumva ubyumve. Hoya, urasigara umva ibise biraza gatatu kane bikagera kuri gatandatu bikagera kuri karindwi bikagera no ku munani n'icyenda, aho umugore avuze induru avuga ati noneho ndapfuye, agatangira akaraga, ariko bikagera ku icumi umwana agasohoka umugore akabona impundu. Haleluya. Ndagira ngo mbwire abana b'Imana, mukomere mukomeze mugendane n'umwana we ntambe aho ajya hose, mukomere mube maso, urugamba ntabwo rukiri rwa rundi. Turi mu bise byerekane ko Kristo agiye kugaruka, turi mu bihe byerekana ko Yesu wacu ari bugufi. Hari inama ziri gukorwa, COP27 iriho iri gushyiraho amategeko ngo nta cyabaye. Ubu si ihindagurika ry'ikirere ntabwo uribona, ntabwo uri kubona amategeko ari gushyiraho, nta cyabaye. Se esanse ko umuntu yafataga amadolari 50 akaba yajya gusura umuvandimwe akagenda, iyo esanse ikagenda ikanamugarura, ariko ubungubu esanse nta cyabaye? Ubu se uravuga ngo nta cyabaye? Reba ku binyamakuru barakubwira ngo ibiciro byo mu Rwanda byo byiyongeye 21%. Ese koko nta cyabaye? Inzara iri kwica abantu, abantu bari kurya rimwe ku munsi, inzara ntabwo kababwira turi ku gisegonda cya gatatu cyangwa cya kane, umunsi cyageze ku cya karindwi. Bavandimwe, mbese koko abantu bazakomeza kwizeza abantu ni amahoro? Ba pasiteri ba potre mwirwa mubesha abantu, Imana izabaha, Imana izababaza byinshi, izababaza ubugingo bw'abana bayo. Mwagiye mubesha ngo nta cyabaye, murizeza abantu amahoro,
tugiye kwinjira mu isaha buri wese asamanye. Reka mbabwize ukuri, Kirisito amaze kubivuga, ntabwo nigeze nk'uko natangiye mbibabwira, nigeze abwira umugore ngo uzasubire inyuma ujye kubwira umugabo wawe. Ntabwo yari ayobewe ko hari abagore n'abagabo bazaba babana, hoya. Ntabwo yari ayobewe ko hari umwana n'ababyeyi, hoya. Ariko yabwiye umuntu wese kugira gute? Gukiza amagara ye. Kuko igihe cyo kwitegura cyari imbere. Umva nkubwire muvandimwe, igihe cyo kwitegura cyari imbere. Cyari imbere y'uko umuryango wicara hasi, ukigana ijambo ry'Imana n'abana, bakicara hasi bakigana. Urangiza kwigana, igihe gisohoye rero, buri wese yagombaga gukiza amagara ye. Buri wese yagombaga gukiza amagara ye. Reka mbabwire, hari ikintu kijya kintangaza, kikanambabaza cyane. Ubwo Titus yari amaze kugota ngo hari ku munsi wa Pasika, hari mu minsi ya Pasika, abantu bakeye, abantu bambaye neza, abantu hari wa munsi ukomeye. Murabizi Pasika, Pasika ku Bayuda yari ikomeye cyane. Murabizi mu mateka yo turebye uburyo basohotse mu Egiputa, muzi ko Pasika biri itegeko bari barahawe n'ijuru ryo kuzaza bayizihiza mu kubaho kwabo. Ariko ikintu kibabaje ni uko uwo byashushanyaga ntabwo banamwemeye, ndetse nababwiye n'ubizababaho ntibabyemera. Ni nk'abantu bo mu minsi imperuka. Kumva kubabwira ubuhanuzi rimwe na rimwe, harimo abizi bya amatwi badashaka kubyumva, ariko uwashaka kubyumva utashaka kubyumva ni hahandi birakureba, kandi ingaruka zizagerwaho zizaza zizakugeraho. Ugomba kugira umwanzuro uzafata, ugomba kugira uruhande uzahagararamo, kandi ukaba uzi ko urwo ruhande uhagazemo uzakira n'ibizakurikiraho byose. Maze ngo miliyoni nyinshi z'abayuda zari ziteraniye muri Yerusalemu ngo maze Titus nawe njya nibaza kubera icyo ataje mu yindi minsi, kubera icyo ataje wenda utari iminsi ya Pasika, hateraniye abantu benshi, ahubwo akaza mu minsi ya Pasika, mu minsi y'akayubi, mu minsi y'umunezero. Umva hari hashize hafi imyaka itatu, umva hari hashize hafi imyaka itatu za ngabo z'Abaroma zisohotse muri Yerusalemu zigiye. Umva noneho b'abahanuzi b'ibinyoma bavuga ati ntitwababwiye ibyabaye muri Demira, abantu bakaba bagashyuha cyane ngo Yesu azaza, murabibona? Ntitwababwiye abari abantu babakabyabira n'ubwaka barababeshya butuze. Reka mbabwize ukuri, uzi ko abantu basigaye bizera abayobozi b'amatorero cyangwa abayobozi b'idini kurenza uko bizera uko ijambo ry'Imana ryavuze? Umva nkakubwire, umuyobozi w'idini ashobora kukubeshya nk'umuntu kuko ni umuntu, ariko Imana yo ntigibeshya. Icyo yavuze mu ijambo ryayo kizasohora. Maze iyo myaka ishira, abantu badamaraye uburyohe, ubuzima navuga nyine barabwubatse, bafite uburyo babwubatse, bari ukuntu bagiye babwubaka barakomeza baradamarara. Pasika nawe ngaho iregereje, umwambaro bawukoramo iki? Bwa buhanuzi bwa Yesu bari barabuteye ishoti bavuga ati ibyo ni ugukabya, ntabwo bishoboka. Yerusalemu yacu, reka nkubwire, i Yerusalemu inzu utahamo na Yesu, inzu Imana yishimira, ntawe ushobora kuyisenya, ntibishoboka. Bishoboka, Yesu yateye abantu ubwoba, Yesu yarakabije. Ubuhanuzi bwa Daniyeli ntimukabyigishe, byahishwe ntimukabyigishe, mamutera abantu ubwoba kuko bashobora kurwara umutima bakarwara na depresiyo. Hoya, kababwiza ukuri, abantu iyo myaka rwose bayidamararamo ngaho Pasika barakeye. Maze igihe bari bamaze kumva ngo ni amahoro, ni amahoro, kuko twakukomeye kuraza. Reka nkubwire muvandimwe unteze amatwi, mu gihe cy'amahoro ujye ugira ubwoba, mu gihe cy'ubona cyane cy'agahenge ujye ugira ubwoba, kuko haba harimo imigambi ikakaye. Reka nkubwire mwene data, ahari Imana itanze kano gahenge nakwita ko ari agahenge kugira ngo ubashe gukiza amagara yawe. We mubyeyi unteze amatwi, we mugabo unteze amatwi, we mupapa unteze amatwi, ahari hari ikimani kugukora kugira ngo ukize amagara yawe, wiruka utareba inyuma, utavuga ngo business yanjye ibiki, utavuga ngo ibi n'ibi n'ibi, hoya, ukize amagara yawe kuko ibihe bigiye gukurikiraho birarura. Ntabwo ndi gutera ubwoba, ntabwo ndi gutera ubwoba, ntabwo ndi gutera ubwoba, ntabwo ndi gutera ubwoba, kuko ijambo ry'Imana ryarabivuze ngo hazabaho umubabaro utarigeze kubaho, ngo hazabaho umubabaro utarigeze kubaho, muvandimwe, hazabaho umubabaro utarigeze kubaho. Maze ngo Yerusalemu iragotwa, imaze kugotwa ngahibaze n'aho abantu bari bari muri Yerusalemu, ibyo bitatu biba birarangiye. Ntumbaze ubwo abantu gusenga barasenze, ese utekereza ko batasenze? Barasenze.
n'amakorali yararirimbye nshuti yanjye nkubwize ukuri bamaze kubwo twabarasenze bararira batakambira Imana ati ahari dukize rya none ariko ndagira nkubwize ukuri Imana ntigeze ibakiza. We mugore umugore wanze gusohoka muri Yerusalemu amaze kubona ikizira kirimbuzi akavuga ati reka ndindire umugabo bago yagotanywe n'umugabo w'aho hantu yanze gukiza ubugingo bwe ararimbuka. Umubyeyi wanze nawe kumvira icyo Yesu Kristo yari yavuze nawe yagotanywe naho yagotowe aho hantu. Reka mbabwire bavandimwe, ntabwo ijambo ry'Imana rikina. Tugeze mu isaha ikomeye cyane, isaha yo kureba mbese koko ijambo ry'Imana icyo ryavuze ndi kukigenderamo cyangwa ndi kwiha amahoro asanzwe yo kubaka amahoro adahari, maze ngo baragotwa, maze kubera umururumba bamwe baratangira barabara imibare ati eti nari ifite utufuka tw'imiceri 20 ati ngoma noneho kongeraho utundi 30 kuko ibi bintu byakomeye, ibiryo nk'aho bashyize hamwe ngo banasangire babirwaniramo ngo ibiryo byari kubatunga imyaka myinshi ngo babirwaniyemo. Yo mbega agahinda, maze ab'inda nini barambura ab'igitugu abayobozi omonge ngo habaye umubabaro uteye ubwoba. Ariko muribaza ko umubyeyi yafataga umwana we akamurya akamurya akamurya, muribaza aho umuntu yaryaga impuyi z'inkweto. Umva byageze aho none se kambabaze uca kuvuga uti kubera iki Imana yemeye ko ibyo byose biba, ndagira aho ubwiza ukuri muvandimwe akaga kagiye kuba imbere ahangaha niga gusanga utari mu mwanya wawe ntuzatakambira Imana kuko uzaba utari mu mwanya wawe, uzaba utari mu mwanya wawe. Reka nkubwire hari n'isengesho usenga ukaba ufite isoni Imana ikaba yatanze imiburo, Imana ikaba yaravuze ABCD icyo ugomba gukora mu gihe cy'akaga ariko warangiza ukabirengaho. Reka nkubwize ukuri ndagira nkubwire ko abantu barimbukiye muri Yerusalemu nubwo baba barasenze bakiriza ubusa ntabwo bumviwe kuko imiburo Yesu yari yatanze n'inama yari yatanze ntabwo bazigendeyemo. Ndagira nkubwize ukuri ndi gukora impuruza atari ugutera ubwoba muvandimwe, ibigiye gukurikiraho inyuma ya covid, iyi covid ibyo tugiye kwinjiramo ubungubu haba inzara haba inzangano haba kurenganywa haba ibi amategeko y'ihinduka ihindagurika ry'ikirere haba ibyorezo, umva nkubwize ukuri muvandimwe, nibigusanga utari mu mwanya wawe mbese uzabasha gusenga Imana? Mbese utekereza ko Imana izakumvira? Mbese izakumvira warirengagije umuburo wayo? Umva nkubwire, reka nkubwire, reka nkubwire muvandimwe, wihumurize wiheshe amahoro rya musinzire urenzeho. Ariko ndagira nkubwize ukuri akaga ni kaza, ntuzarenganya Imana, ntuzayivovotere kuko icyagomba gukorwa cyose Imana yaragikoze. Yemera mbikisha ubuhanuzi, ibukisha muri Daniyeli, muri Yohana, si Yohana gusa, Yesu ubwe arabyivugira atuko Yerusalemu yabaye ngo ni ishusho nto cyane. Ibyabaye muri Yerusalemu ababyeyi bakarya abana be aba akarya abana be, reka kuvuga ngo ni ishusho nto cyane ibigiye kuzaba mbere yo kugaruka kwa Kristo. Babyeyi nabivuze iby'ibise ibise umugore ageze ku 8 9 abari urupfu, ariko abasaba bafite isezerano baragendeye mu kuri kose kw'ijambo ry'Imana. Umva nkubwize ukuri bazaba bagiye kubona Kristo atungutse ku bicu muvandimwe, kuko nta cyabaye. Mureke dusoreze ku magambo aboneka muri Yesaya igice cya 6, hari amagambo akomeye cyane. Mbese muvandimwe koko nawe urabona nta cyabaye, urabona ahakuzengurutse, urabona ibibazo umuntu ariko nkubwiza ukuri akusiko ntacyabaye. Mbese aho ntiwaba warasigaye inyuma mu kwiga ubuhanuzi? Mbese aho ntiwaba warasigaye inyuma mu kubana na Kristo? Ahari wakayamanitse ukavuga uti Imana ishobora byose, nabayinjije kera ndayamanitse, iyi saha niyo nari nkwiriye kugira ngo nanjye mbe mpagaze mu mwanya wanjye, nanjye mbe mpagaze aho mbonera ubuhanuzi, aho bwagakwiriye kuba buri. None Yesu mbabara umpure ukayamanika bigishoboka. Si n'icyo gusa, Yesu agiye kwako ku ntebe y'imbabazi bavandimwe, agiye kwako ku ntebe y'imbabazi
kandi ngo nahaguruka ku ntebe y'imbabazi, wa mwuka wakubuzaga kumva ubuhanuzi uzakuvaho. Satani akubwira ati kanguka. Ariko niho yanze arisaba yo muri Amosi, yo muri Amosi, ngo bazashaka ijambo ry'Imana ariko ntibazaribona, ngo bazakubita hirya no hino ariko ntibazirizakunda. Muvandimwe, iyi saha, uyu munota, ahari ushobora gufata umwanzuro w'ubugingo bwawe. Umva, hari abantu benshi babikije ubugingo bwabo mu bapasiteri, mu bakuru b'itorero. Uzi ko hari abantu bavuga ngo bafashe itorero bakarigira nk'iki kigirwamana, bakumva ko, umva nkubwize ukuri, n'abatambyi bari muri Yerusalemu, wumvise hari umutambyi ugeze ukiza undi, hari umutambyi ugeze ukiza umuntu, wenda ngo babyandike bavuga ati Yesu avuga ati cyakora abatambyi bakijije bazakiza abantu. Umva nkubwire, uwo mutambyi w'umupasiteri wizeye, niba atagirana n'uko umwuka w'Imana avuga, niba atagirana n'icyo ijambo ry'Imana rivuga, niba atagirana n'icyo ubuhanuzi bwigisha, uwo nawe arakubeshya, arakubeshya. Buri wese azasama ye, arakubeshya. Hari abantu bakikije ubugingo bwabo mu bapasiteri, aherutse kumva ngo hari ngo nibatangaza dimanshi ngo ntimugire ubwoba ngo tuzabibabwira. Bazabibabwira se bo bari he? Bose bazanabimenya aho, nutagendana n'umwana w'intama aho ajya hose utekereza ko uzabimenya ibye? Ntabwo uzabimenya. Muvandimwe, iyi ni impuruza. Mureke tujye muri Yesaya igice cya gatandatu. Turebe ku murongo wa cyenda. Yesaya igice cya gatandatu, turebe ku murongo wa cyenda. Mbese koko muvandimwe, urabona nta cyabaye? Aravuga ngo Imana irambwira ati genda ubwire ubu bwoko uti kumva muzajya mwumva ariko mwe kubimenya, kureba muzajya mureba ariko mwe kubyitegereza. Ujye unangira imitima y'ubu bwoko, uhindure amatwi yabo ibihuri, upfuke amaso yabo kugira ngo batabirebesha amaso, batumvisha amatwi, batamenyesha imitima yabo, bagahindukira bagakira. Umfa, Imana yageze aho ihanurira ubwoko, iramubwira ati kureba ko muzareba ariko ntimuzabona, kumva ko muzumva ariko ntimuzabyumva. Kubera iki? Mureke tugere no muri Matayo, na Yesu yabivuzeho. Matayo igice cya 13, aho ubuhanuzi bwa Yesaya yabuvuzeho. Matayo igice cya 13, reka mbabwize ukuri, ni amagambo ateye ubwoba. Muvandimwe, 13, Matayo igice cya 13, duhere ku murongo wa 11. Arabasubiza ati mwebweho mwahawe kumenya ubwiru bw'ubwami bwo mu ijuru, ariko bo ntibabihawe, kuko ufite wese azahabwa kandi akarushirizwaho, ariko udafite wese azakwa n'icyo yari afite. Igituma mbigishiriza mu migani niki? Nuko iyo barebye batajya gute, batitegereza, niyo bumvise batumva, kandi bashobora no gusobanukirwa ntibasoba niyo kandi batumva kandi basobanukirwe. Ndetse ibyo Yesaya yahanuye birasohoye ngo kumva muzumva ariko ntimuzabisobanukirwa, kureba muzareba ariko ntimuzabibona, kuko umutima w'ubu bwoko ufite ibinure, amatwi yabo akaba ari ibihurihuri, amaso yabo akaba yahumiri akaba amaso yabo bakayahumiriza ngo batarebesha amaso, batumvisha amatwi, batamenyesha imitima, bagahinduka ngo mbakize. Hari abantu bamaze kwisiba amatwi ngo batumva, bamaze gushyiraho badashaka kureba kugira ngo Kristo abakize. Reka nyasubiremo, kumva muzumva ariko ntimuzabisobanukirwa. Mbese muvandimwe, aho ntiwaba wumva ariko ntubisobanukirwe? Mbese muvandimwe, ubuhanuzi niba uri kugusohoreraho, wowe uri kwizeza abantu amahoro, wowe uri kuvuga ngo nta cyabaye, wowe uri wowe muvandimwe, mbese ubuhanuzi niba uri kugusohoreraho? Ngo kuko imitima y'ubu bwoko ifite ibinure. Umva muvandimwe, banza witekereze, urebe niba udafite ibinure ku mutima wawe. Yo, amaso yabo bakayahumuriza ngo batarebesha amaso, batumvisha amatwi, batamenyesha umutima, bagahindukira ngo mbakize. Aya magambo ya Yesaya arasohora, ntabwo yasohoye gusa, Yesaya avuze. Mureke tujye mu byakozwe n'intumwa, ibyakozwe n'intumwa, naho turahasanga aya magambo ya Yesaya mu gice cya 28, amagambo akomeye cyane.
umugaragu w'Imana Pawulo nawe amaze kubwiriza abona ukuntu abantu bamwanze, abona ukuntu Abayuda bene wabo bamwanze, abona ukuntu badashaka kumva ubutumwa ari kubabwira, abona ukuntu maze umurongo wa 26 arababwira ati rero ku mirongo 25 ngo ntibahuza imitima. Nuko Pawulo abasezeraho amaze kuvuga ijambo rimwe ati, ibyo Umwuka Wera yambwiye ku basekuruza wanyu ngo mu kanwa k'umuhanuzi Yesaya yarabivuze ati, jya kuri bo bantu ubabwire uti kumva muzumva, jya kuri abo bantu ubabwire uti kumva muzumva ariko ntimuzabimenya, kureba muzareba ariko ntimuzabyitegereza, kuko umutima w'ubu bwoko ufite ibinure, amatwi yabo akaba ari ibihuri, amaso yabo bakayahumiriza ngo batarebesha amaso, batumvisha amatwi no kumenyesha imitima no guhindukira ngo bakize. Mbese muvandimwe, ntacyabaye? Mbese ntacyabaye? Reka mbabwize ukuri, Yesu araje. Wowe unteze amatwi, ntabwo ari igihe cyo kuryama ngo wihumurize, ni igihe cyo kwicara hasi ukininira. Ushobora kumbaza uti, Vona, none se ko tugeze mu isaha y'ubuhanuzi ikomeye cyane, aho tugiye kwinjira mu mubabaro utarigeze kubaho, nkora iki? Nkora iki? Ikintu cya mbere ugomba gukora ni ukwihana icyaha n'igisa na cyo, ni ukugenda ukabwira Kristo, ugatsindishirizwa, ukabanza ukininira, ukareba ibyo wakoze, ukareba ibyo wariganyije, ukareba aho wahemukiye, ukareba ibyo byose, ukagenda ugasaba imbabazi, ukayamanika, warangiza ukaza ukabwira Kristo, Kristo tugiye kwinjira mu kaga katigeze kubaho, kandi ijambo ryawe rivuga ngo iki? Ukagenda uko ubuhanuzi bwavuze, uko umwuka w'ubuhanuzi atugira inama. Reka nkubwize ukuri, Nowa yubatse inkuge arangije abwira abantu ati, nimwinjire hazagwa imvura, nimwinjire, harimo imihanda ihagije, harimo ibyumba bihagije, ariko ikintu gitangaje, abantu babonye inyamaswa zinjira abantu banga kwinjira kubera ko bari baramaze kwihumuriza. Hari abasiyatifike n'umusomo mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi, hariho abanyabwenge b'icyo gihe batangira guhumuriza abantu, bavuga ati kuti ibyo bintu ntibishobora kubaho, ibintu no bavuga n'ubusazi, mwigeze mubona kubera ko ngo imigezi yari isi yari yararemwe ngo byari anordre, nta mugezi wajya gwa usobekanya ibintu bivangatanyije, kuko tujya tubona tukabona imiyaga iraje, amazi arenze umuge arenze inkombe, ibyo ntibyajyaga bibaho, byari biri anordre nkuko ijuru ryari ryarabikoze. Abasiyantifike bakamanuka bakajya ku mugezi bati ekuti hogati, umugezi ntushobora kurenga inkombe, ibintu no wavuga n'ubusazi ntibishoboka. Ntihari harigeze hagwa imvura, umva banga kumva Nowa, banga kumva Nowa, banga kwinjira mu nkuge. Ariko se koko ibyo aba scientifique bo mu icyo gihe bahanuraga byari byo? Nawe muvandimwe uri kwizera aba scientifique bo mu isi imperuka, banzi Imana, bari gusenga isi n'izuba, ukaba ari bugizeho icyizere, ukaba urwara, ukaba ari bo wiringira ko ari bo bagukiza, ukaba wari bagiye ubushobozi bw'Imana. Ndagira ngo nkubwize ukuri, bagiye kuguhinduka. Utekereza ko imvura iri kugwa ku bwa Nowa? Mbese hari wigeze ajya gusanga umusiyatifika wamubwiraga bya bindi ngo amubwire ati, ahari ufite inzu ikomeye mpishamo? Ntibyashobotse, buri wese yari kurwana ku giti cye, muvandimwe, buri wese agiye kurwana ku giti cye. Mbese ntaho wabikije ubugingo bwawe? Mbese nta mwana w'umuntu wiringiye ukabitsa ubugingo bwawe mwaho ngaho? Ariko nagira ngo ubwize ukuri, iyarure bigishoboka, kuko hari igihe bitazashoboka. Iyarure bigishoboka, Yesu araje. Iyarure bigishoboka, Yesu agiye kuva ku ntebe y'imbabazi. Iyarure bigishoboka, ubashe kubona ubwihisho, ubashe kuba nta gishinja ufite mu mutima wawe. Erega kakubwiza ukuri, ibyo wakora byose ugifite igishinja, reba niba icyo ijambo ry'Imana ryavuze cyose warakigendeyemo, reba niba imiburo yose Kristo yatanze mu bitabo by'Umwuka w'ubuhanuzi warabigendeyemo, nusanga warabigendeyemo ukomeze wikomeze kuri Kristo, naho wazahura n'intambara zose uzasubiza nka wa mukobwa uboneka mu gitabo cyo mu izi ndirimbo tuvuga ngo ngende umukristo, nzahora ndi we mu bintu byose, ngeze kugupfa njye ndi Umukristo wo mu mutima, kuko ubu nsigaye nkunda Kristo, icyatumye apfa
yasize njyewe nabuzwa n'iki kujya mukunda. Usubize nk'uwo uyu mukobwa batwitse uyu mukristo, aravuga ati njye ndi umukristo. Arahoye ku gice cya nyuma avuze ati ngo mu ntambara ndasana n'ibyaha, ngo mfite umugaba n'umwami Yesu, nituba hamwe ngo nzahora nesha. Umva nkubwize ukuri muvandimwe, niba uzi ko iryo ijambo ry'Imana ryavuze ubirimo, humura no mu rupfu uzapfana amahoro, uzapfana umunezero, kuko uzaba uri kumwe na Kristo, uzaba uzi ko Yesu azakuzura. Ariko niba uzi ko uri aho utagomba kuba, niba uzi ko uri mu byo utagomba kuba urimo, niba uzi ko utakugena mu kuri kw'ijambo ry'Imana, urasigaye. Kandi noneho ikibabaje, uzapfa nabi cyangwa se uzabura amahoro amahoro y'umutima. Tugeze mu isaha yo kwezwa kanda kose kose kose, niba ngo Imana ijya kureba mu isi yo kwa Nowa, Imana ngo ikabona Nowa ngo ari we mukiranutsi. Ntabwo ngo yabonye ngo mu iyo si ngo Nowa yari umukiranutsi. Imana ihita imubitsa ubutumwa, iramubwira ati jya kuburira isi, babwire ko ngiye kuzayiteza umwuzure. Muvandimwe, Kristo ari kugenda agenda ahantu hose, abamarayika bari gusura ingo zose kugira ngo barebe abana b'Imana biteguye. Mbese muvandimwe, uriteguye? Reka ijuru rigushoboze, ijuru rishoboze, tubere maso ubugingo bwacu, isi yo kuduhenda two kumva ngo twirinde hatagira umuntu utuyobya, ntihagire umuntu ukwizeza amahoro, kuko amahoro yo ntayo. Nawe urabibona, usibye n'uko nabivuga, nawe urabibona amahoro ntayo, haba mu miryango, haba ku bashakanye, haba mu bana, haba mu isi, haba mu butegetsi. Umva abategetsi nabo bashobewe, bashobewe, ariko twe tuzi ko ari ibise, ari ibise. Nubwo biri kugenda bisharira uko imyaka igenda itambuka, ariko tuzi ko Kristo wacu ari bugufi. Imana igushoboze kandi Imana iguhire mu izina rya Yesu, amen. Mureke dusenge. Ndagushima Mana nziza, ngushimiye kubwira ijambo, uhire umuntu wese ubyumvise kandi umufashe mu izina rya Yesu, amen.